Pali banda lo venizasyo. No. Ibda nusaga na riye su. Bibiliji wango munyikoreza maganya yanyu ngo kuko nita kuri mwembe. Gisubizo ministry man ba mugisha kubyindirimbo. Iri muri zimwe mu ndirimbo baririmbye muri worship legacy ya gatatu iramfasha cyane. None ubu ibyandushaga nabihariye Yesu. Nabihariye Yesu. Uyu munsi twaje kukubwira ngo biharire Yesu. Nta mwanya ko murabona abantu bari hano, nta mwanya mfite wo kuvuga. Gusa narimba kumbuye abantu bose bari babakumbuye, twari dukumbuye gutaramana namwe. Ariko twagarutse cyane cyane cyane. Minimum y'ibitaramo muzajya mubona, minimum ya nyuma bya nyuma. Bike. Byibuze mu cyumweru bibaye bike twabuze umwanya. Nka bibiri basi. Ariko tugiye gukora cyane so mube hafi twumva Imana. Ndabakiriye Imana bamugisha bari mu Rwanda, abari hanze watu kutoka Tanzania, Nairobi, Mozambique na ingine fasi zote za dunia tunawakaribisha katika jina la Mwenyezi Mungu. Mubarikiwe sana muketi musikie Mungu. Mungu awabariki sana. Igiswari chanje nicho. Abari hanze muri Amerika, abari Burayi, Australia, Canada n'ahandi hatandukanye. Imana bamugisha bari Dubai. Ahantu hose waburi turi kumwe mwanya Imana iguhe umugisha. Ndabegereje mwene data bano bantu musanzwe mubazi uhereye kuri mukongomani Alexi, Fofo, Trezoro Nzungu, Papa Nzungu, Aline Papa Logan. Ubu ni Papa Logan. Imana yamugiriye neza yaramwubakiye ngo imari mu rubyaro. Dusuje Logani na mama we aho muri. Imana ikomeze kubagirira neza cyane. Na Arine na Chris uri kuri kamera, turavuze ngo mwegere mwese n'Imana ibaho umugisha. Ndavuze ndasoje izindi komantari ziza nizo mu gitaramo hagati. Yemwe ndabiyegereje, ndabiyegereje. Aba bene data abenshi bane muri twe naba muri gisubizo. Impamvu nabazanye baradukonjuriraho zimwe mu ndirimbo zabo bafite nshasha ziri gufasha imitima y'abantu, harimo n'ingi twari duhereyeho. Aka kantu kansigaye mu mutima kanze kumvamo. Siko bimeze. Turabegereje mu Imana ibaho umugisha. Nonu ibya dusaga nariya. Nababwiye ngo topic y'uyu munsi ubiharire Yesu. Ibikurusha byose ubiharire Yesu. Hari indirimbo Fale ajya atera muri gisubizo ko ndibuka kanyuma ariko nashakaga giriwe Imana. Begurukundo twagiriwe Imana yaduhaye umwana wayo ikunda. Begurukundo twagiriwe Imana yaduhaye umwana wayo ikunda. Begurukundo twagiriwe Imana yaduhaye umwana wayo ikunda. None ubwo bimeze bityo tuvuge iki?
tu na nubwo bimeze bitya tuvuga iki ubw'Imana yatanze Yesu ku bwacu na nubwo bimeze bitya tuvuga iki ubw'Imana yatanze Yesu ku bwacu haleluya duhabwa na papa wo mwijuru twatangiye tuvuga ngo nayo ni yagisuzo ni nayo ni yawo zirimo ndimo shasha zankozeho cyane uvuga ngo ibyandushaga nabihariye Yesu none uri ngo uravuze ngo none ubwo bimeze bityo tuvuga iki ubwo Imana iri mu ruhande rwacu mubisha wacu ninde akandi gakurikira none akahe dutandukanya nubwo rukundo rw'Imana aho harakandi ngomeza zaririmba oya akona aha yarabirangije oya ahubwo byose Yesu yarabirangije oya Ai
narabirangije ariko ndanezerwe izi ndirimbo abanyarwanda bazumva indirimbo urandi ndirimbo yari nshasha abantu bayikwise bwa mbere hari ukuntu abantu batazapfa guhita bayumva ku kanya ngo bayakire none ubwo bimeze bityo tuvuga iki ubwo imana yatanze yesu ku gacu umubisha umubisha wacu ni ayiwe umubisha umubisha wacu yabaye aho karembe papa ndetse nizara nizara n'ubukene kwiheba kwiganyira uburwayi n'uburwayi n'ubupfubyi kwiheba kwiheba kwiganyira ndetse nizara nizara n'ubukene ndetse nizara nizara n'ubukene ndetse n'uburwayi n'uburwayi n'ubupfubyi ndetse no kwiheba kwiheba kwiganyira ndetse nizara nizara n'ubukene ndetse n'uburwayi n'uburwayi n'ubupfubyi ndetse no kwiheba kwiheba kwiganyira ndetse nizara nizara Yesu yarabirangije hari indi imwe nayo yangize uko imbaraga ivuga ngo ahahaha umusara bayikore niwuma jeja akosko akanuna zimu dashimu Shabbi wali zungeni mana hashimu wa wabambi we wali zungeni mana hashimu wa wabambi we ngo reka tube tugarukiye aho ngabukeye hari nde tuza kugarukaho ya sebene ha yindi tuzingiye kora nzungu iyo ngiyo nyine harakantu gatangira nje niko kaza kamfasha na mahoro ako kato
karavuga ngo kumusaraba mwiza imbere y'amahanga yose yaritanze uwa imbere y'amahanga yose yaritanze uwo nitewe nawe yaziraga haleluya haleluya iryo jambo izari inyibuka umwana w'umuntu ataracumura muri Edeni umwana w'umuntu ataracumura ariko umwana w'umuntu amaze gucumura muri Edeni nibwo Imana yemeye kutwitangira haleluya uwo ni jyewe nawe yaziraga umusara bayikoreye niwe wampejejaga kiza zango numa biyakubiswe izo zambe jejaga oro yari suma nikuigaza biyo yampe jeju muzima zango numa biyakubiswe wafuye akazuka ku bwacu hari n'indirimbo nayo yari mazemo iminsi Chance na Ben bakoranye na James na Daniel ivuga ngo hari gitangira gute rurutako yashenja guwe ku bwanjye agakiza karutako Yesu yankijije narukundo rurutako yashenja guwe ku bwanjye agakiza karutako Yesu yankijije Yeah.
Yesu wakomotse mu rwa yahindutse umuntu umugaragu w'imbata kugira ngo aducungure nubwo yari imana yahindutse umuntu umugaragu w'imbata kugira ngo aducungure nubwo yari imana yahindutse umuntu umugaragu w'imbata kugira ngo aducungure yahindutse umuntu umugaragu w'imbata kugira ngo aducungure haleluya haleluya nubwo yari imana yahindutse umuntu umugaragu w'imbata kugira ngo aducungure nubwo yari imana yahindutse umuntu umugaragu w'imbata kugira ngo aducungure haleluya haleluya nimba yavuga ngo cubare gukomera n'ibyo umwana w'intama w'imana tumara ndari turarimba indi vuga ngo hashimwe hashimwe ya Bosco Nshuti aho ndirimbo wasize igisubizo turayigaruka ya seven seven sino yibagirwa eh ah na yindi mana twabona naho iwanye nawe Jehova na yindi twabona Niyokiayo. Uretse gute buri yo ndirimbo. Tubanze tuyireke. Tudasiga izindi mu nzira. Mana, dasigize. Urindo muratamira Yesu wapfuye akazuka ku bwacu. Ni uhumbiye imigisha yose yo mu mubana. Ni ukeneye imigisha yose yo mu bumana. Uyirebere muri Yesu Kristo. Muri Yesu Kristo ndaza kubaho urugero mu kanya baduhaye ejo bundi. Ukuntu tubonera imigisha muri Yesu Kristo. Imigisha y'Imana tubibona inyuze muri Yesu Kristo. Ndabaha urugero mukanya ndabaha mugati ndabaha mugati yeah musi dusanzwe musi urimo abacuranzi babiri babacuranga seti imwe Hosanna, Yesu niwe nami. Hosanna.
umuntu imana yo muhanga ubushobozi akazagurira nka buri muhanzi imodoka akishima kuko hari abandi imana yahaye imbaraga amavuta ariko imana izo dushoboza imodoka natwe ntazo dufite bosco nshuti imana iguha umugisha papa Kugira ngo arame ubugingo, kabeshi, kabeshi.
Tukagendera mu butitsi,
Ubunara, ndetse na siga digo,
ufata icyo Yesu yabikiye nyamara si jenje nyine ahubwo n'abandi bose barize kwizera kwabo nimitegure umesi wishura mu maraso y'umwana w'intama nimitegure nimitegure umesi wishura mu maraso y'umwana w'intama uriya araje uriya araje ashaka gutwara itorero Yes, Saraj. Yes, Saraj. Yes, Azaz. Kandi ngazaza nk'umushuru. Azaza nk'umujura. Ngazaza nk'umujura. Ejo bundi sinzi umuvuga butumwa avuze ngo nuriya mu pastere wo mu Buganda. Maisha. Maisha. Ariko Maisha. Nagende. Imana iguhe umugisha. Imana ishimwe ko tugifite abavuga butumwa nyakuri. Yaravuze ngo umugore azaba ajyamye n'umugabo we. Ngo umwe ngagende asiga undi. Ani muhamuntu ukunda nyine. Haralu! Gah! Je sitasha. Abagabo bakunda nyine. Ariko kuvuga ngo umuntu ajyamanye n'undi umwe akagenda agasiga undi. Eh? Uzaba usigaye. Kelele. Tunganya inzira zawe. Utunganya inzira. Yes, araje. Guriya araje. Hey, yeah, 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 yeah. Aje. Gutwara itorero. Itorero gazajanaga n'uguhera iwacu iwacu mu miryango iri. Haleluya. Tibigitinze rwose nivuga cyane Yesu araje ari ku marembo. Karakomanga. Wowe ugifite za keskese ku mutima. Garuka. Tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza. Ku buzima bwawe. Guriya araje. Guriya Haleluya! Haleluya! Takasa mwendo atutarudi nyuma. Furaha ya ulimwengu. Aita tuvuta tena. Iyo ni healing. Takasa mwendo. Sitarudi nyuma. Furaha ya ulimwengu. Aita nivuta tena. Takasa mwendo. Sitarudi nyuma. Furaya ulimwengu aita nivuta tena. Ukomele. Ukomele kuna matunda. Uzima. Ya uzima. Ukomele. Ukomele kuna matunda. Ya uzima. Osifa moyo. Ujitahidi. Ukomele kuna matunda. Ya uzima. Usife moyo. Ujitahidi. Ukomele kuna matunda ya uzima. Usife moyo we, ujitahidi. Ukomele kuna matunda ya uzima. Usife moyo, ujitahidi. Ukomele kuna matunda ya uzima. Hari ni bari ndezo. Imbaraga zibiri zindi imbaraga. Ukuwaka kwawe ni kuwe kure yacu mana. Kure ni byiringiro bisha kuba kwizera. Uturamara ibyishimo byuzuye. Turamara umunezero byuzuye. Twishimiye kuko ari wowe mana yacu. Twishimiye kuko ari wowe. Mukumve ngo dukeneye kubona imbaraga zawe Mana ngo imbaraga zimirizindi Mana
umire ziri yambaraga isimire umire ziri yambaraga uvuza wachawi uvuza barozi z'abapfumu naba koni bose dukene kuni imbaraga zimira ziri yambaraga kugira ngo imitima yawo tuyigomororere Kristo bakiswe nyishi gafatana n'iyaje ai nari mitaravu akakabi ukuboko kwawe ngo nikube kure yacu ngo mana ureme ibyiringiro bisha kuba kwizera aboganitwe ureme ibyiringiro bisha kuba tayizera nabo imana ibareme ibyiringiro bisha bizere Kuboni baraka zawe mana Ibaraka we Ibaraka zimiri zindi baraka Tukene Tukene kuboni baraka zawe mana Mana we Ibaraka zimiri zindi baraka Tukene Tukene kuboni baraka zawe mana Ibaraka we Ibaraka zimiri zindi baraka Ukuwa Ukuwa kwawe ni kuwe kure yacu Aiwe mana Kure ibyiringiro bisha kuba kwizera Ukuwa kwawe ni kuwe kure yacu Mana Kure ibyiringiro bisha kuba kwizera Tukene yakuwa ni imbaraga zawe mana Imbaraga zimiri zindi imbaraga Ukuwa kwawe ni kuwe kure yacu Tureme umunazero Wuzuye Tureme ibyishimo Tuzuye Tureme umunazero we Wuzuye Tureme ibyishimo Tuzuye Twishimiye kukwari wowe Mana ya Twishimiye we Twishimiye kukwari wowe Mana ya Kishimiye kupari wawe Kuboko kwawe mfi kube kure yacu Mana Ibyiringiro bisha kuba kwizera Usaba Imana muri iki gitondo Ukuremera ibyiringiro bisha bamwe mu gitondo bandi nimugoroba Abandi ni kumanwa simbizi bitewe naho uri Ariko usaba Imana ngo ireme ibyiringiro bisha ku buzima bwawe Yongere gusubizemo imbaraga zo kwiringira Icyo Yesu yakoze hanyuma imirizi n'imbaraga ziri kurwanya ubuzima bwawe turemera ibyiringiro n'umunezero byuzuye Imana twishimire ko rwemwe subira mu papa hari ibintu mwari mucubanze bya bindi bya ndabikunda nituvaho turama turi imyandirimbo nituyivamo turama tuje mu giswahili twikone sinzi iyo tugarukira Kuboko kwawe ni kure yacu mana we ureme ibyiringiro bisha kuba
Twishimiye kuko ari wowe data wacu we twishimiye kuko ari wowe mana yacu twishimire mwami utwishimire utwishimire turemere igishimo tuzuye ukuboko kwawe nikube cyangwa nti ukuboko kwawe ntikube okay nikube kure yacu aha akunda kuba mana ukuboko kw'imana ayibube mana nyirwe izivuga nzikora ikinyoma cyuzuye izindi mana zose ikinyoma cyuzuye izindi mana zose ikinyoma cyuzuye gusa izindi mana zose Nikinyoma chuzuye izindimana zose Nikinyoma chuzuye Nizigenda nizitekereza Nikinyoma chuzuye izindimana zose Nikinyoma chuzuye Kizivuga nizikora Nikinyoma chuzuye izindimana zose Nikinyoma chuzuye Is it the man as a man?
izindi mana zose nikinyoma cyuzuye ndumiwe izo mana zitavuga zidakora zidatekereza izo mana nizihe wa ukorera haleluya ni mana ki ni bayari ni dag mana we mbega za dagoni ziri mu mitima y'abantu umva imana yawe imana yawe ni mbitavuga uzosekubwire yesu namenye haleluya haleluya wowe nshuti yanjye nimba hari izindi mana ugikorera garuka Yesu ari kwirembo niko twatangiye turirimba tuvuga kila rakomanga ni barita sima ya mbe gamoshi gikiriza kutamina mbe itavugana na na ila for ugenda na yahe masezerano ugenda ugenda na masezerano y'Imana itavuga uko we uzoja ayo yo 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 tizivugane zikora nikinyoma cyuzuye izindi mana zose nikinyoma cyuzuye tizigenda Nizigenda nizitekereza nikinyoma cyuzuye izindi mana zose nikinyoma cyuzuye Tizivuga Tizivuga nizikora nikinyoma cyuzuye izindi mana zose nikinyoma cyuzuye Mana genda n'ubwoko bwawe n'izina rya Yesu Kongera ipe Izo mana turazanga n'izindi mana zitarizo Imana data wa twese uri mu ijuru wowe wasuye umwana wa Yahiro wowe wadukijije wowe warangije intambara mu bihugu n'ibindi wowe turize wowe turize wowe uri Imana yacikora ibikomeye ma n'ubu ngubu uracyakora n'ukuri genderera iyo mitima ikugarukire n'uko mutima we Yesu agutegeye amaboko mu izina rya Yesu Come la ripe, a stive le barriere. Yeah.
Amaso, amaso nare, uzabone.
ubwiza bwawe bwo mu ijuru zasiga zasiga vuba umwijima w'isi ubifatanje tuzagumana amasonare uzabonekere ubwiza bwawe bwo mu ijuru we zasiga vuba I'm in the world.
wizera imana mungu simuze nimu ili ajute wala simona damu ili yaseme uongo wala simona damu ili yaseme uongo amini ni mwenye haki hakika hakika amini wa amini amini ni mwenye haki hakika amini wa amini amini ni mwenye haki lololo amini Mungu amini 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 Paulo yagize kugira igishakwe cyo gupfa ijisho abazimana arebya ngo mana ni gute no komeza kuvuga kugira neza kwawe n'imbaraga zawe mfite kino gishakwe mana ubwira ngo Paulo we ngo subuntu bwanje ntibuguhagije ubuntu bwanje buraguhagije ubuntu bw'Imana buraguhagije hanyuma ibindi byose bitandukanye utegereza Imana utegereza Imana nilifikiri na changanyikiwa kwa kusema hivi kumbe ndivyo ulivyo ndivyo ulivyo ndivyo ulivyo oh ndivyo ulivyo hakuna kujua ndivyo ulivyo ndivyo ulivyo ndivyo ulivyo hakuna kupinga ndivyo ulivyo ndivyo ulivyo ndivyo ulivyo hakuna kupinga mana bugingo wewe simwepesi wa hasira baba ni mwingi wa rehema ndivyo ulivyo simwepesi wasira baba ni mwingi wa rehema ndivyo ulivyo mawazo yako fanani na mawazo ya wanadamu kumbe ndivyo ulivyo nimekuwa mpole nimekuwa mwenye huruma kumbe ndivyo ulivyo kama wewe pesi wakusamehe ndivyo ulivyo mawazo yako ya wanake wanalitembe ndivyo ulivyo ai oho ndivyo ulivyo ndivyo ulivyo Hallelujah, hallelujah. Hajawahi kushindwa,
kujikana haja wayi kutifitinisha kone nola ke mwenyewe haja wayi kushindwa haja wayi kujikana haja wayi kutifitinisha kone nola ke mwenyewe akisema amesema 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 atatimiza akisema Zahariya zirindwi. Ikigeragezo sikara. Birekibyo bi.
ibyo bintu reka dutange haleluya bwana sifesa tugiye gusengera abantu muri za haleluya tugiye tere n'izindi zo muri Kongo zose bijane bihuye muri Kongo tugiye gukubita ahantu hose wumva ubangamiwe naho twakubite haleluya tugiye gutangaza haleluya tubwire imana ngoma wigwanirire amen siko nzungu nukuri tuzamuri imana ibiganza haleluya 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 Party man!
Kigali de vie a jamais la carrière. Ah, sola, la carrière, sire. Tu es un débile, tu es un débile. Et ça fait qui, Zuma, à toi, la liberté.
We'll be right back.